inkotanyi zateye muri 90 zatangiye n'ibikura nkota inkotanyi inkota ibikura nkota dufite ubu twumve ko harimo navuga moteri ebyiri. Hari moteri y'abantu bahumeka kwicana bari ku ruhande rwa Kagame, kuko Kagame ni ibintu bigaragara ko we mu mitekerereze ye imitekerereze ye rwose kamere ye ni ubunyamaswa. Ntabwo ubuzima yabayemo mu Bugande yakoze akazi ko kwica, nicyo yabayemo gusa nta kindi. Ntabwo yigeze ahumeka uwo muntu. Niyaganira ababeshya yambara uruhu rwa ya oncle ariko iyo yaganiraga ndavuga ariko we hari ako gacorero k'abicanyi bahumeka kwicana bashaka kuza kwigarurira intara bakica abantu hanyuma rero bakazabona intara yabo. Ariko harimo n'abandi bantu bo batekerezaga rwose kuza bakakora igihugu kizima bakavanamo agaco kabicanyi, kuko nako kari gahari, abo bari bahari. Noneho kuba rero ba Kagame bararimarimye babandi bari batekereza igihugu kiza. Mwibuka ya migambi myiza abantu bakunze gukunda yo muri FPR, ntabwo ari bari aba Kagame bayikoze, nabo bandi bari barimo nuriya Fred Rwigema, bari abasendashonga n'abandi we tugiye kuvuga. Abo bose bari bafite ibintu byiza bavuga bati turotera igihugu cyiza. Noneho hakaba hari nabo rero abo buzukuru b'abarunari barimo Kagame, bo batekerezaga kuvuga bati tujye kwihimura, tujye gusibasiba, tugarure nicyo nyango icyo cyumvikana. Nagahoma munwa iriya ministeri ije gukora nk'umurozi, ije gukora ari ingome. Abanyarwanda bagombye kwirwanya nk'uko barwanya agatsiko k'abagizi ba nabi, nk'uko barwanya umutwe w'abagizi ba nabi. Kuko umwicanyi witwaga Goebbels wari ushinzwe ministeri, Joseph Goebbels, ku gihe cya Hitler mu Budage, igihe cy'abanazi, ni wari ushinzwe ministeri ya propaganda. Iriya ministeri y'ubumwe bazanye ntayitaniye niyo kwa Hitler, nicyo n'ikizigisha. Kuko iyo ministeri ya Goebbels iyo yafataga abanzi b'igihugu ikabashyira hariya, abanzi b'igihugu ni ba Rusesabagina bakije abantu muri jenoside, ni ba Karasira biciwe na FPR, abanzi b'igihugu ni ba Idamange bashaka ko ibintu bihinduka, abanzi b'igihugu ni ba Mushayidideo, abo bose ni abacikacumu ndimo kurondora. Abanzi b'igihugu ni ba Kizito Mihigo baririmbye ubumwe n'amahoro n'ubwiyunge n'ubuvandimwe, barabica. N'uyu mwana warushatse gutera ikirenge mu cye Joseph Harerimana, n'aba bana b'imfubyi bateye agatoki hejuru bavuga bati ababyeyi bacu mwarabajyanye twagira ngo mutubwireho bagiye. Ndagira ngo rero nyine mbateranyirize hamwe iyi shusho y'iyi ministeri mwitege. Yabivuze neza cyane, sinzi umwe muri mwe wavuze ati mwitege ikintu igiye kubyara iriya ministeri, ikintu kizavamo. Sinzi wabivuze muri mwebwe, mu mbabarire, ariko ndashaka kubasobanurira yuko imfubyi, abapfakazi b'abahutu, kuko byavuzwe muri iki kiganiro, nta muntu n'umwe wigeze abahoza amarira, ahubwo bari abateye muri gacaca bajya kubambura n'utuntu abagabo babo batwawe n'inkotanyi, bajya kubambura utuntu bari bashigaje, baratubambura baradutwara, nitwo bamize bunguri muri gacaca. Nicyo gituma mubona igihugu cy'u Rwanda cyambaye imisozi itagituwe, abaturage bakorewe jenoside baricwa, abasigaye babambura amasambu yabo muri gacaca barangara. Nicyo gituma wumva ko ibigo birimo by'inzererezi bisigaye byuzuye abantu batagira uko bangana, na gereza ikaba yuzuye. Abana b'imfubyi b'abahutu barabafunze bose kubera ko ngo bataziba, babafunze bakora ibyo bita ngo gukumira. Ni ukuvuga ko FPR iragenda ikajya ku gasozi n'amabandi yayo agahemuka, none barangiza bagafunga abo bashaka. Muri gereza ndagira ngo mbabwire ko n'urubyiruko rurimo. Ibi ndabivuga mpereye yuko muri 2019, muri 2019
hari umuhungu witwa Habimana Sadiki biciye muri gereza bahoraga bahondagura. Uyu mwana yakomoka mu majyaruguru y'igihugu. Uyu mwana yari umusore bafunganye na nyina na mushiki we. Urumva uwo ni umuryango wose. Iyo si jenoside, nk'uko bafashe umuryango wa Rwigara bakamufunga, bamaze kumwica bagafunga umugore n'abana be. Nk'uko bafashe Karasira wari warokoye ababyeyi be, baboro barokotse na mushiki we, barangiza bakabica, none ubu bakaba barageretseho kwica Ntuza Karasira Aimable Ruzaramba. Nagira ngo mbamenyeshe ko niba mu Rwanda barashyizeho amakaye yo kwandikamo ngo abantu b'abashyitsi, ese mugiye kumbwira ko Ibingire yabonaga umushyitsi yamwandikaga mu ikaye? Hari ikaye yandikamo? Aya makaye yaragenewe Abahutu kugira ngo bamenye umuntu ugifite bene wabo, bazabakurikirane ko mu ikaye bandikagamo aho umuntu yavuye, kugira ngo bazamukurikiraneyo, bakohereza ingenza bati uyu yagiye gusura runaka, donc twari tuzi ko twabamaze, none hari mwene wabo waje. Aya makaye niyo iriya minisiteri nayo igiye kuba minisiteri y'amakaye yo gutsemba abanyarwanda basigaye, kubera ko bamaze kubona ko abantu batangiye guca akenge, kubera ko bamaze kumva indirimbo ya Kizito Mihigo, bamaze kumva abari abana b'abaryankuna. Muri histoire y'abaryankuna ni ndende cyane. Abaryankuna batangiye bitwa abatangana, bashyiraho icyo kintu cyo kuvuga ngo ntitwangana twebwe, kandi n'abana bavutse nyuma ya 1994. Warabonye ya ikipe bafunze yaciriwe urubanza kimwe na wa munyamakuru Focus Ndayizera, bari abana bose n'abana bakiri bato. Bashyizeho rero umutwe bavuga ko ari abatangana, ntabwo ari umutwe w'abagizi ba nabi, bise abatangana, barashyigikirana barafashanya. Na Cassien Ntamuhanga amaze gutoroka gereza, birumvikana ko abo batangana wenda bamufashije kuvamo, baranamufasha gucumbika kugeza asohotse mu Rwanda. Ageze hanze natwe turamufasha, turamwakuranwa, dutanga amafaranga akwiriye, tumukura aho yari yageze muri Tanzania agera muri Mozambique. Urabona ko bamukurikiranyeho bakajya kumushimutira. Bikwereka nyine yuko ubugome bwabo ni ubugome butigeze bubaho. Nibutse ko impunzi zimaze guhungira i Burundi no mu Bugande, Kayibanda yashyizeho minisiteri y'impunzi, bashyiraho Mututsi ushinzwe gucyura impunzi. Yagiye i Burundi baramukubita neza rwose, nibagiwe amazina y'uwo minisitiri ariko tuzayamenya. Baramukubita agaruka ari umurambo, ameze nk'uriye Mire Hakizimana batwaye ari umurambo, kubera gusa ko baramuhiza amaze kuvuga ko batwaye se witwaga Renzaho Alexandre, wakomokaga hariya iruhande rwa stade y'Ibyumba hariya mu mujyi wa Byumba. Kubera ko bahisha Abahutu baho, barabatwara bose, barabamara imiryango barayimara, basigaza abapfakazi. None abana b'imfubyi barimo kubaza, bagakubita bagahondagura. Uriya mwana baramuteze, bamutegesha inzoga, bashaka abantu bamusengerera kugira ngo bamukereze, noneho babone uko baza kumutwara abaturage bagiye muri couvre-feu. Nuko byagenze kugira ngo bamwice ntawe ureba. Bagira ngo rero ndangiriza aha ngaha mvuga yuko kunga abavantara n'abantu babuze mu gihugu imbere, ibyo nibyo bagomba guheraho, kuko baduteje intambara, barangije baratwiba, barangije baduteza jenoside, barangije basahura igihugu. Twabonaga amakamyo yabo n'amamodoka abagenda birukanka bahunga, bajyana ibyo basahuye mu gihugu imbere. Ntabwo bamara gufata igihugu ngo nurangiza ngo ugisahure ngo ubuye ngo urimo kucyubaka. Ni ukuvuga ko icyo twakwiyungaho nabo ni uko bazagarura ibintu byose, kandi bose mwarababonye barabyibushye. Babyibuhijwe n'iki? N'ibi batwibye, n'ibi bibye. Ni ukuvuga rero ko badashobora kubiruka, ntabwo bashobora kubiruka, ntibishoboka. Ni nacyo gituma ubwiyunge budashoboka rwose. Ntibazabeshye, ubumwe ntibushoboka, ubwiyunge ntibushoboka. Ikindi bashobora gukora, babaye mu mpunzi bazi uko ubuhunzi buryana. Urabona ko ubu akazi bakora kugira ngo bakire umuntu w'impunzi utashye mu mahoro,
aho kugira ngo bashyireho inzego bashyireho ingamba zituma abaturage bishimira gutaha, ahubwo n'abantu bari hanze barimo kujya kubicirayo, nyamara bo ubwabo ntabwo nzi umuntu w'umututsi w'impunzi wigeze yicirwa hanze na guverinoma y'abahutu. Aha ni naho hari itandukanyirizo ry'ingegera ziyambitse inyenyeri zanga ubuvandimwe, kuko mu makosa menshi za leta ya Kayibanda na leta ya Habyarimana yakoze, nta kosa ririmo ryo kujya guhiga umunyarwanda wahungiye hanze. Iryo ntabwo ririmo, bazabarege ibindi, iryo ntirimo. Nibwo bwa mbere twabona agatsiko k'ingegera ziyambitse inyenyeri karenga imipaka kakajya gutsemba mu bihugu duturanye, kakagera n'i Burayi, kagatera ahantu hose. N'ubu natwe hano tugenda twitwararika, serivisi z'abapolisi z'inaha zihora zikanuye amaso mu kuturindira umutekano, kubera ko zamenye ko abavandimwe bacu biyambuye ubuvandimwe bakiyambika ubuvantara. Bagira ngo mpagarare aha ngaha nibutsa yuko iyi minisiteri ari minisiteri de l'endoctrinement, ni minisiteri ya propagande, ni minisiteri izavangura abanyarwanda, ikabacamo uduce, ikabategurira uburozi, ikabutanga. Noneho ubu mu Rwanda ahubwo hagiye gufungwa abantu benshi, bazafungwa babahora yuko ngo barwanya ubumwe, ngo barwanya gahunda y'ubumwe. Ubu nicyo kigiye gusimbura ingengabitekerezo ya jenoside, ubu bagiye kongeraho ko ari ingengabitekerezo yo kurwanya ubumwe. Ibi nibyo niko bimeze. Iyi guverinoma ni ukuyisesa. Ahubwo naboneyeho umwanya wo kubwira Premier Ministre Ntagara kuzasesa ino minisiteri, mugakora action citoyenne yo gusesa minisiteri ije kwica abanyarwanda, mukayisesa symboliquement bien sûr, mukabivuga mukabyandika, kugira ngo iyi minisiteri itazigera yica abanyarwanda, kugira ngo gahunda zayo ifite zibanga zitazwi muziburizemo hakiri kare. Noneho ndarangiriza ku kibazo Flora yabajije ati tugomba kuganira, tugomba kuvuga ukuntu twakura aka gatsiko. Ndagira ngo mbwire Flora inkuru nziza. Agatsiko kamaze kwikuraho 90%, kamaze kwirimbura imizi yako karayirangiye. Twebwe dushigaje gukora 10%. Iryo 10% nayo riroroshye cyane. Harya ntibavuze ko ari injangwe bagomba kuturya ngo nk'imbeba bakatumana, ariko burya imbeba izo zifashe umuvuduko, sinzi niba mwibuka kera twe twazifite inzu y'ibyatsi, imbeba nyine zikagenda hahandi ku rubariro hejuru zigenda zivuga igiswahili, ngira ngo sinzi niba mwari mwumva ijwi ry'imbeba. Njyewe nabaye mu nzu yari irimo imbeba, zandiriye n'ipantaro yanjye n'abati, zirambabaza cyane. Iyo pantaro yarambabaje, iyo mbonye imbeba nibuka ipantaro yanjye zariye. Nari mfite imyaka 12, pantaro y'ishanti goti y'igitare yerade, bari banguriye nbatizwa ko nabatizwa mfite imyaka 12. Imbeba yarazaga ikavuga, wajya kumva indi mbeba bivugiye ku rubariro hirya, noneho zarangiza zikirukanka. Imirindi yazo njyewe n'umwana yanteraga ubwoba, nubwo imbeba nabonaga ari akantu gato yamunaga ikiruka, ariko imirindi yazo zishyize hamwe zirukanka hejuru aho ngaho ntabwo nzayibagira. Ntanze urugero rw'imbeba kubera ko warutanzeho urugero, uvuga ko Maître Sha yatumije imbeba azita mu mutego. Ni za nama Karasira ririmba yabatumije abantu mu nama, mushiki wanjye Marie Jeanne yahoze abivuga. Imbeba ntizizongere kwibeshya ngo zigwe mu mutego w'iriya minisiteri ije kuzitsemba. Ndavuga imbeba ni twebwe, kuko niko nyine badusuzugura nyine mu rurimi rwabo. Ndagira ngo ndangiriza aha ngaha nibutsa abanyarwanda ko FPR yarase inshingano yayo. FPR yabaye nk'inda yavuyemo, na avortoma yabaye, kuko FPR yizija kubaka igihugu yishakira umutekano, yari gukora nk'uko muri Afurika y'Epfo bakoze, imaze gutsemba abantu muri jenoside, kuko FPR niyo yateje jenoside igiramo n'uruhare rukomeye. FPR ikintu yari gukora iyo igira ubwenge, iyo hagira abantu bagira ubwenge muri FPR barimo, kuko nabonye abanyabwenge ahubwo nibo bishwe, abandi baracecekeshwa, hasigara hayobora umuntu umwe ufite ibisazi mu mutwe.
uwo nguwo niwe wishe ibintu byose. Ubundi bari kwigana ibyo muri Afurika y'Epfo bakavuga ati abo twishe twabishe, noneho reka turangiriza. Ari nabyo uriya muvandimwe wacu Munyabagisha François yavuze ati muri 2013 byarashobokaga ko bashobora wenda guhinira hafi bakiyumva, ariko urumva ko nyuma ya 2013 hajemo urupfu rwa Kizito Mihigo, hazamo urupfu rwa Karegeya nawe wari wazanye n'abavantara, nawe yavuye mu ntara hakurya, hazamo urupfu rw'umwami Kigeli. Bigaragara yuko umwami Kigeli yishwe arozwe. Ibyo ngibyo tuzabikora nyete, tuzabimenya, kuko umwana wabaga kwa Kigeli amaze kujya kwa muganga igitaraganya, babihishe Benzinge, kuko yabivuze mu biganiro yatanze hambere umwami akimara gutanga, yavuze yuko batigeze bamenya ukuntu umwami yagiye mu bitaro, ko Benzinge yari atagifite urufunguzo rw'aho umwami atuye, aho umwami atuye urufunguzo bari barahinduye amaserire, urufunguzo rufitwe n'uwo mwana, kandi uwo mwana yagendaga muri ambasade y'u Rwanda. Ambasade murazizi ibyo zikora. Umwami mwabonye ukuntu yahambwe, Kagame yarwaniye kugira ngo batware umurambo, kugira ngo abazungu batazasuzuma akamenya icyamwishe. Ubwo muntu murimo kumva igituma umurambo bawutwaye igitaraganya awujyana mu Rwanda, kuko Benzinge yari yasabye ko bakorotoza, ariwe chancelier w'umwami. Ibi ndabivuga kuko bikomeye, ko Rwigara bamwica muri 2015. Rwigara nawe yari umuntu baregaga yuko ngo akunda umwami, kandi Kagame yari yabwiye abatutsi bakunda umwami, babwira ko azabashwanyaguza n'uwo mwami akamushwanyaguza. Ni ukuvuga rero ko abantu bakundaga umwami nabo abatutsi abatutsi cyane cyane bakibuye. Ari nacyo gituma abantu bo mu Bisesero, abatutsi bari mu Bisesero, bari barishyize hamwe birwanaho. Kagame yohereje abantu bajya kubatsemba Abafaransa ari uko baje. Niba Kagame yarakeneye ko bica Abanyabisesero, yabahoraga iki? Kubera ko Abanyabisesero, Abanyakibuye bose abenshi bakundaga umwami. Ngaho ahantu hari inzigo y'umuryango wo kwa Rwigara, yaba ba Beni Rutabana, ba Sebarenzi Joseph, inzigo niyo ngiyo muyimenye abanyarwandakazi mwumva iki kiganiro. Umwami Kigeli yari afite abantu bamukunda, bashaka ko yaza mu Rwanda bakazongera bakiga, wenda bagashyiraho monarchie constitutionnelle. Umwami yari akiriho, kuko umwami bavugaga yuko ari umwami ushobora kunga abantu. Ibi ndabivugira yuko umwami Kigeli bamwishe kugira ngo hatazabaho amahirwe y'ubumwe namba. Umwami Kigeli yahoraga bivuga, Nyabutatu yahoraga bivuga muri message yakoraga buri mwaka, yifuriza abantu icyunamo, avuga ati rwose mu cyunamo, mbese atanga message y'amahoro. Nicyo yavugaga. None rero umwami baramwishe, bakarasira bari hagati y'urupfu, kuko twabonye Kizito ko bamugenjeje. Dushobora kumva Karasira bamubeshya ngo yiyahuye cyangwa hari ikindi yakoze, ndetse Karasira yahakanye batazigera yiyorosa amashuka. Nkeka ko n'ahari Karasira ntabwo yiyorosa, nta ikintu yiyorosa batazagira ngo yiyahuye. Yarabivuze, ntihagira umuntu umujyaniye amashuka mu cyumba cye uwabimenye ko tuzamukurikira. Idamange nawe nuko murabizi. Ibi rero ni ibibereka yuko iya Minisiteri y'Ubumwe ni fake, ni fake. Abaturage bagomba kuyanga, nkuko na Rwigema yishwe kubera ko yinjiye mu Rwanda akora disikuru ya mbere, nkuko mpora mbisubiramo. Disikuru ya mbere yakoze tariki ya mbere bakimara gushyira ikirenge cyabo mu Rwanda, yateranije aba ofisiye, arababwira ati ntabwo tuje kwirukana bari mu Rwanda, tuje kubana nabo kuko ari abavandimwe bacu. Bwakeye bamwica. Yishwe nande? Giti mu jisho Forandinde Kagame, wa wundi wari muri Amerika ngo akajya arota yuko ngo Rwigema yapfuye, ngo ashaka kugira ngo amenye neza niba yarapfuye. Ubwo nyine murabyumva, niba yarumvaga urupfu rwa Rwigema arurota ari muri Amerika, ubwo nyine nuko yarazi uko yabigenje. Yarabyeretswe rwose ukuntu yavuze akenshi cyane, yabuze amahoro muri we,
urabibona ugahita ubona ko ari nawe rwose arivamo. noneho n'umwami Kigeli yarwanye n'umurambo nawe arawuzana, ntabwo yawuzanye kubera ko awukunda. Mbibutse ko muri 1998 hari abatutsi benshi mu Rwanda b'abarimu bishwe bazira yuko ngo bakunda umwana, abo bise ngo ni ingabo z'umwana. Abari mu Rwanda murabizi, Jean Paul Ntagara, ntabwo mwigeze mumenya ko mu Rwanda bigeze kwica abatutsi benshi cyane muri 1998. ari nacyo gituma benshi bahungiye Bugande, ko muri 1998 bari amaze kurwana Igisangani, noneho Abagande bakareka abahungiye mu Bugande bakajya. Ubundi kera Kagame yakomeje gutegeka mu Bugande, umusirikare wahungaga mbere ya 1998 bamukuraga i Bugande bakamugana, bakamwiciraho cyangwa bakamugana. Abantu bashoboye kongera guhunga ari uko Museveni arwanya na Kagame barwanira zahabu na diyama Igisangani. Ngire rero mbarangirize mbabwira ko iyo ministeri yari ya endoctrinement, kuko ntabwo wateganya gushyiraho ministeri ngo ube bafunze abana b'Igitarama muri komine Muhanga, ni naho ndangiriza. Abana 4 ngo bashize ngo banditse ngo ripu ngo ku ifoto ya Kagame yari mu gitabo cyabo. Ibi ngibi biranyereka ko ripu yanditswe n'abandi bantu, akaba ari umutego babateze, nka ziriya nzoga basengereye Emile Hakizimana, iriya mfubyi y'ibyumba y'umushingwa cumu yari yaje gushyikirana na mubyara wayo Shyaka Gilbert. Abandangiriza aho ngaho, iki gihugu cyica abana, cyica urubyiruko, iki gihugu cyica ba Kizito Mihigo, iki gihugu kinyereza ba Bahati Innocent, iki gihugu kinyereza ba Joseph Harerimana, kinyereza abarwanashyaka b'abajene bo muri Darfa Umurenzi bajya kwica ba Siridiyo muri Centre de Santé ku kazi, bakaza kuri moto bakaza bakica umuntu uri ku kazi mu biro, barakiza bagafata moto bakagenda, ntibazakurikiranwe. Ya ribu yirwa ifungura abajura hirya no hino. Ibi bintu iyi ministeri n'ukuyirwanya nk'uko abantu barwanya jenoside. Murakoze, reka mpagarare. Murakoze cyane Bwana Joseph Matata kutwibutsa ko iyi ministeri ni urupfu rw'Abanyarwanda, ni urundi rupfu ruje, ni ukuyirwanya twivuye inyuma, cyane cyane ko Abanyarwanda nabo bamaze gusobanukirwa, bamaze kubona ko RPF nta cyiza yaje kubazanira uretse kurimbura, nk'uko mwabivuze, kwiba, kwica no kurimbura, gusenya, mbese umunyarwanda wari usanzwe mu Rwanda akazimangatana. Kandi noneho n'abaje batabashyigikiye barimo Dr Christopher Kayumba, mwabonye ukuntu nawe ari kuvuga ati inzara iranyishe, mu ntabare, merewe nabi, ntago ngishobora gukora bizinesi, nta kintu Banyarwandakazi koko niba mwana mutabara, hariho nimero ye, ntabwo yabintumye ariko hari nimero ye ku kiganiro yagiranye na Cyuma. Mugira umutima w'urukundo, mujya mwibaza, ntimuzavuge ngo se ngo ko ari dogiteri, ni dogiteri ariko nta kazi afite, arugarijwe. Ibibazo mufite muri mu Rwanda nawe arabifite. Mumenyane Banyarwanda, mumenyane, ntihakagire umuntu uburara kandi muhari, musangire duke mufite ariko mutabarane, kuko niba se Christopher agize ikibazo agapfa akicwa n'inzara kandi yari yarahagurutse kurwanya agatsiko k'abantu babugarije, murumva atari twebwe tubihomberamo. Ubwo rero ndumva twasoza iki kiganiro cyacu. Murakoze Flora, ndagira ngo shimira abadukurikiye, nshime nabo twabanye mu kiganiro. Ariko nje sozereze k'uyu mugani, nubwo ari umugani w'iringana ariko ndawuvuga ngo ushyire mu Kinyarwanda. Ni umugani muringano uravuga ngo socyo umoni nyawo azosakana na poko y'abakenya wana arangwa irutoko. Ni ukuvuga ngo nubona injangwe iri gukina n'imbeba umenye ko iyo njangwe yasinze kanyanga. Ni umugani uri muringara. Ubwo rero abashaka kuzajya mu bwo bwiyunge bwa onkeresha nabaha kuraje bakomeze bagende. Ikindi narangirizaho nuko kariya gatsiko iriya ministeri kibeshye ku izina ryayo, kuko niba gashaka kuvuga ubumwe bw'Abanyarwanda cyangwa ubwiyunge bw'Abanyarwanda, iriya ministeri yako kagombaga kuyita ministeri yo kurenganya Abanyarwanda no kuvanga amagufa y'Abahutu n'Abatutsi mu nzibutso, hanyuma barangiza bakabatiza ko ari y'Abatutsi. Iyo niyo ministeri igamije ubumwe n'ubwiyunge bw'Abanyarwanda. Kazahindura izina rero, kuko Abanyarwanda ngo twariyunze, ahubwo gategereze nyine. Ubwo niba gategereje ko twiyunga nako tuzakereka uko tuziyunga. Murakoze.
murakoze cyane bwana Tarisisi Munyankindi, njye nakongeraho ko ari minisiteri y'ikinyoma no kuvangura abanyarwanda. Wenda buri wese yayishakira amazina, kuko amazina ayikwiriye ni ukuri. Cya mbere ni ikinyoma. Ikinyoma cyo baragishoboye rwose, nta n'umuntu wabahiga mu kinyoma. Aho ho nabaha 100% kubeshya, barabizi pe. ndimo kubereka izi ntoki zanjye uko ari eshanu. Agatsiko karimo kuyoboza u Rwanda bakigenza bakagize ntabwo barenze umubare w'izo ntoki. Abandi bose ni udukoresho, ni udupagasi. Ndatwita udupagasi kuko tudatekereza mu bwonko bwawe. Ntabwo ndimo ubundi nari kubita abapagasi y'abari abapagasi bafite ubwonko butekereza. Ndabita udupagasi. Ni permese, ni haye uburenganzira bwo kubita udupagasi. Umupagasi muzima uzi icyo cyatumye ajya gupagasa, ntabwo ashaka gusuzugurwa kuriya ngo abone igihugu bakimusenyera hejuru ngo abyemere. Njyewe rero ndarangiza nihera ubutumwa abasirikare, abapolisi, abadaso, abademayi, Nyeragutaba, ba bantu bose birirwa bikoreye inkoni, imihini, amafuni. Abo bantu ndagira ngo mbasabe yuko iyo mihini yabo, ayo mafuni yabo, izo mbunda zabo zacyuye igihe, akazi zigifite muri cya gihugu. Abaturage bagiye kwisubiza igihugu cyabo. Umuturage uzabita umuntu w'umusirikare, umupolisi, umuntu uzabitambika imbere, uwo ngo azamenye nyine ko bazamunyura hejuru. Mwabonye ejo bundi mu Bubiligi uko imyuzure yateruye imodoka irasunika irajyana. Barabibonye bamwe, babonye televiziyo no mu Rwanda barabyerekanye ko ibintu byabaye mu Budage no mu Bubiligi. Ni ibintu byagaragaye. Imbaraga, ndavuga la nature, ni ukuvuga ko imvura imbere y'abantu hano bafite imbunda, bafite za misiri. Ntabwo iriya mvura nta muntu washoboye kuyihagarika. Utumodoka twaragiye, electricité ziragira, magazi, ibintu byose birabomoka birarangira mu gihe cy'iminota mikeya cyane. Ntabwo ari ibintu byafata igice cy'umunsi, ni iminota mike cyane. Amazi yaruzuye arasohoka, arakubura byose akura. Mbona rero umwanya wo kubwira abasirikare bari mu Rwanda biruga bikoreye imbunda n'amasasu bakumva yuko ngo bafite imbaraga. Ndagira ngo mbabwire ko abaturage umunsi bavuze bati uyu munsi turisubiza igihugu cyacu ni 25. Mpora mbivuga bakagira ngo n'ugukina. Hano amazi yatwaye iriya migi, yatwaye iriya mamodoka mu gihe gito cyane. Imvura yaraguhiragwiragwa, ariko umunsi wo kwirukana abaturage mu mazu yabo byasohotse rimwe biti pa. Ubu hano abantu turimo kurira yo kwarika, abantu barababaye. Njyewe umujyi ntuyemo ntabwo byagezeho, ariko hari abatuye za Liège tuziranye bababaje. Urumva, ndagira ngo mbabwire yuko abaturage mufite imbaraga mudashobora mufite imbaraga zingana n'iza bombe atomike, mu gihe abapolisi n'abasirikare ba Kagame bafite utuntu tw'udutopito. Niko nagereranya imbaraga zawe wowe muturage, wowe biruga baninya hejuru bambura bakwambura ibyabo. Umunsi uzahaguruka ugakura igikonoshwa cy'ubwoba hano nk'uko idamangiye bigusabye, uzasohoka ugende wemye. Babane bafite utubunda bazakuramo imyenda bihishe banyerere nibamenya ko abaturage bahaguruka. Ubwo rero muri umwanya wo kubwira abasirikare kugira ngo atazajya umusirikare wibeshya ngo bararasa mu baturage, uwo azaribwa n'inzuki ayoberwa icyo. Sinzi niba bari abasirikare wari waribwa n'inzuki. Umutiba w'inzuki yikubise hasi, inzuki zikimura agasozi, abantu batuye ku gasozi bose bakimuka bimuwe n'umutiba umwe w'inzuki. Nicyo ndangirijeho, kuko iyo ushaka ko umuntu akurwanya akagutsinda upfa kumurenganya. Ibi byanditswe mu gitabo cy'umunyemari witwa Bernard Tapie w'Umufaransa, yabyanditse muri 87. Ntabwo ari igicucu, ni umuntu uzi ibyo yandika. Kandi mwibuke ko no 59
ababirigi baratabaye kuko abaturage bari bamaze gushotorwa n'abarunari batangira kubicira abademokarate batari bafite intwaro, batari bafite interahamwe, nta kintu bari bafite muri 1959. Abahutu bari muri position de faiblesse kuko nibo bishwe, nta mbaraga bari bafite. Donc ntabwo aribo bari gushoza urugamba barushoweho n'abumvaga yuko batagomba gukorwaho ubutegetsi bwabo batagukora. N'ubu rero FPR n'ibyirimo buribona abasirikare birirwa barasaba abaturage bakubita bahondagura bagira gute, n'ugukangata ni nk'uko imbwa yibonye winjiye mu rugo itakuzi iratangite noneho kugenda uyegera ikagenda isubira inyuma ikazarinda igera mu gikari igatobora urugo ikajya mu rutoki akaba ari ijya kumukera. Ibyo byose murabizi. Ndangirije aho ngaho. Abasirikare bapolisi daso nkeragutabara mumenye ko umunsi n'umwe namwe muzatungura, ariko mbahaye isomo rimwe muri kwiririkanye muri bwirikane mutima tata waze kuyatubwiye ko kirabujijwe kurasa ku muturage ugiye kwisubiza agaciro ke. Nimubona abaturage bahagurutse baba babiri baba batatu bane batanu bagiye kwisubiza agaciro kabo mukabarasa mukabakoraho muzamukoje hagati mu ntozi, intozi zabarya muyobe kuko bibagendekeye. Ni inama nabagira abari ku butegetsi rero bibye menshi bajyana Panama. Niba mudashaka gufungura imfungwa za politiki ngo mufungure imfungwa za politiki bikiri byiza zize zibakorere feuille de route yo kubasezerera yo kuba mugahiga amahari mugategeza ko babahana cyangwa mugahunga. Twebwe nta uzaza kubicira mu buhungiro, mandadare zizabafata, inkiko mpuzamahanga zirahari, Conseil de sécurité irahari, ikibazo cyanyu kirazwi, ubwicanyi bwanyu buratunganye, ibyo mwibyo byose biranditse, nta kintu na kimwe mwakoze kitazwi. Ndagira ngo rombwira abo basirikare abapolisi ntimuzajye kurengera ingegera ziyambitse inyenyeri. Murakoze, muramuke. Ndabashimiye abo twari kumwe mu kiganiro n'abumvaga radiyo Ikamba uyu munsi. Ndabashimiye, turabakunda, mukomere kandi mwo kwiheba. Imana irareba ariko namwe muratekereza, mufite ubwenge. Murakoze cyane Bwana Joseph Matata. Nk'uko mukunda kubivuga ngo ubwoba butoba ubwonko, twirinde kugira ubwoba, kandi ibintu rwose amaze kudusobanurira muri kano kanya, ndumva umuntu waba atabyemera cyangwa atabyumva nuko yaba afite ikibazo gikomeye, keretse adafite amaso cyangwa adafite amatwi. Naho ubundi ibyo rwose Bwana Joseph Matata dusobanuriye, n'umwana mutoya arabibona ko abanyarwanda bagiye kwibohoza, bari rwose hasigaye 10% nk'uko twabivugaga, ubundi ibintu bikarangira. Kandi uru rugamba rwo kwibohora mu mahoro dushaka tumaze imyaka tubivuga, ariko nk'uko abivuze bishaka kutazarenza iminota 25 abanyarwanda bakabohoka. Reka rero tubasezereho.